Abeddy Biramahire ubona nakiniriye equipe mu Rwanda. Mukura. Akantu kane amatsiko cyane mperutse kukabona kuri social media. Ndumva bari buze no kuza kukabona abantu badukurikirana kuri Legacy. Hari ifoto wa postinze urangije uvuga amagambo numva atangaje bavuga ngo if you knew where someone of us came from you won't pray for us to fail. Niki hano washaka kuvuga ko tuyashyize mu magambo y'ikinyarwanda ngo yabaruzi bamwe muri twebwe wari ntago wari kusenga ngo dutsindwe, ntago wari kudusengera muri make ngo dutsindwe. Biriya nicyo nshaka kuvuga. Kandi bakunda no kuvuga ko abakinnyi mukunda kuba mufite abakobwa benshi ukaba ufite uyu uhinduranya mese nk'uhinduranya godi. Nibyo nagari byo ni wowe ngize amahirwe yo kuba mbonye aka kanya mbwiza ukuri. Undi ku giti cyanjye nyine njyewe dukundana nyine namubonye ndamukunda. Nukuvuga ngo wowe ukunze niki ureba sinzi ndashaka kumva perfection yawe ya relationship. Hano hari umuntu uvuga ati wenda umukunzi wanje agomba kuba ari umuntu usenga cyane. Wenda urugero wowe perfection yawe ya relationship ni nicyo ureba ukavuga uti nkanje Abeddy iki ntakibonye bye. Oya yaho ngaho byaba bigoranye gusa kuri giti ngiye nabonye tuvuge simbonye baby mbona ngiye gukina nk'umukinnyi wabigize umwuga nko muri Tunisia no muri Zambia ni ibintu byinshi nagiye murira nabyo nyine binantera amatsiko nkavuga nti ese wowe nk'umuntu ukora football wumva ari byo uzakora ubuzima bwawe bwose cyangwa hari ikindi kintu runaka hanze ya football ukunda uvuga uti iki ngiki nzahita nyireberamo nicyo nkunda? Urebye ngo nawe mwese mukurikiye Legacy TV, be all in or be nothing at all. Muri kumwe nanjye Albina Sydney, queen of the mic, good girl in the city, queen muri business. Murabizi ko ntangira babwira udukoti tw'uyu munsi. Murabona ko nari by t-shirt nziza cyane yanditse ngo with the new Africa. Ni twebwe Afrika nshyashya, ni twe twakora impinduka ku buzima bwacu n'abandi batwegereye. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu wakoze impinduka yaba ari hano mu gihugu no muri Afrika yose kuko yarayitembereye koko. Uwo nta wundi bamwita ABM #ABM ariwe Abeddy Biramahire. Tukaba turi buganire nawe aha duherereye ni kuri stade muzi neza Inyamirambo nziza cyane. Iki mfashe mu ntoki ni ballon cyangwa se football ball already. Kandi tukaba tugiye kuganira nawe mumuzi muri AS Kigali ni ari gukiniramo, mumuzi mu Mavubi equipe nationale cyangwa se equipe y'igihugu, mumuzi abaza amateka y'umuziko yageze Zambia, muziko yakinnye ariwe mukinnyi uri under 17 watowe kujya gukina muri Tunisia hagarariye igihugu cyacu. Urumva yuko he is the new Africa. Murabizi ko nta magambo menshi cyane ahubwo ibikorwa nibyo byinshi. Reka tumwegere tumenye ngo ameze ate muri ibi bihe turimo, tumenye ngo amaze kugera ku biki byiza bigiye bitandukanye. Ni kuri Legacy TV. Nimba utarakanda subscribe kanda akakanya, nimba utarakanda comment utangire commenting nimba umuzi kandi nimba umukunda. Abafana be ndashaka kubabona mukanda kuma like, mukore share, mukane kuri notification button. Murabizi ko it is what it is with Albina Sydney. Let's go. Mwiboneye tukaba turi kumwe nawe, tangira wibwira abakurikiye Legacy TV. Wanyita Biramahire Abeddy aka ABM. ABM. Hanyuma muri introduction cyangwa mu buryo nakuvugaga hari abantu benshi bagiye bumvamo Amavubi. Nibyo koko uracyakenera Amavubi ABM? Ese kugira ngo umuntu agere mu Mavubi ubundi bisaba iki? Biba ari iki bagenderaho? Bisaba gukora cyane cyangwa bigaterwa nuko witwaye muri championnat cyangwa mu marushanwa atandukanye abaragiye ahuza nyine ama equipe. Ahangaha tugusanze hari izuba ryinshi biteye ubwoba. Ndibaza ntago biri mu bintu bijya bibaca intege nk'abantu b'abakinnyi bakora football. Oya nakazi kanjye izuba ndarimenyereye kabisa. Ubu nuvuga ngo haza izuba haga imvura you play. Yeah.
ukoze respect. Abantu benshi cyane baribaza bati uri umukinnyi ubashije kugira amahirwe yo kujya mu Mavubi kugira ngo none ugirira equipe ukinira iri ku ruhande rwo kuba uri gukinira equipe nationale, biba bisaba iki? Wabigezeho ute nkawe Abeddy? Hari amarushanwa twagiye gukina mu ikipe y'igihugu muri CHAN muri Maroc. So nibwo nyine nahuye n'aba manager ama contact, nibwo bwa mbere nagiye gukina hanze. Ubwo kugira ngo ujye nko gukinira nka AS Kigali biba bisaba ko ari uko wenda wowe nk'umukinnyi ubuyikunda cyangwa hari ubundi buryo bigendamo? No, ni akazi nyine. Fresh. Namusi ngerashaka gukora aga prank bwa mbere na mbere kuri televiziyo ya Legacy, ngiye kuba Garige. Arya Garige buri Amavubi yitwa uwo njya numva yitwa ni benshi, hari Bakame, Kimenyi, Omari na Olivier. Ubwo ndaba Olivier ashaka ko ari urenze simbizi cyangwa Kimenyi simbizi. Tujye gukora aga prank, ngerageze ngende nje harya muzita gute izi ngizi ni inshundura ni fire. Fire. Ubwo ngiye kujya muri fire turebe ko nafata igitego cyawe. Ari penalty ntabwo byashoboka. Asubundi umaze gutsinda ibitego bingaho bibaza ibitego waba wibuka wowe nka Abeddy? Ni byinshi ntabwo nayo. Gereranya. Ntabwo nabibara, ni byinshi. Ntabwo mujya mubibara uyitsinze ubwo nuko. Ubwo byansaba gusubira inyuma, ariko ubu ngubu ntabwo nabibara. Noneho numvishe ko iyo uri mu mazamu ukuramo n'amarinete batazayamena. Wenda bamena amajisho ariko ibindi hafi. Abeddy Biramahire ubona nakiniriye equipe mu Rwanda. Mukura. Abeddy ni tudufente. Pasa. Merci. C'est moi. Atira ngo passe. Nazana kore. We the new Africa. We nimba uri umunyafrika cyangwa uri umunyafrikakazi, igihe cyawe ni iki ngiki. Icyo utangiye cyaba ari gishya cyaba kimaze igihe kizwi, garagaza ko wishimiye ko umunyafrika unagere kure ahashoboka. Muracyari kumwe nanjye Albina Sydney, queen of the mic, the good girl in the city, queen muri business. Hanyuma ndi kumwe n'umusore mwiza mwagiye mumubona yerekana mu bintu bigiye bitandukanye ngo ni ABM, ariko si ubundi ABM ni ukubiki #ABM ibintu byawe byose upostinze hajyaho ira hashtag bishaka kuvuga iki? ABM ni brand yanjye. ABM ila ayivuze izina ryanjye. Binyine Biramahire izina ryanjye naryo papa akoresha. Ila M ni izina rya mama. Ni ukuvuga ngo papa na mama ku mutima. Hanyuma maze kubona kenshi cyane bikunze kugaragara ko uri umukinnyi, uri umwe mu bakinnyi mbona bambara neza kandi si ibanga pe, binatuje. Ira ABM ni brand y'imyenda uri kwamamaza cyangwa ni iby'izina gusa ntaho bihuriye n'imyenda? Nyine kubiyemo ibintu byinshi, hari utu business tumwe na tumwe mfite byose byitirirwa iryo zina by'amagodiyo n'izindi nkweto n'amatelefone gutyo tu. Hagati aho ubuze godiyo n'ibindi, ni ukuvuga ngo nyuma hanze yo kuba uri umukinnyi w'umupira w'amaguru ufite n'izo gahunda zo gucuruza n'ibiki by'amagodiyo, ni ibintu bya siporo gusa cyangwa uvangamo n'izindi style zitandukanye? Biravanze tu. Ni ukuvuga ngo drip izo arizo zose. Fresh. Hari abantu benshi cyane bagukurikiye Abeddy, maze kugukurikirana yaba ari njyewe ubwanjye ku giti cyanjye n'abandi benshi bagukurikirana kuri social media, umaze kugenda mu bihugu byinshi cyane. Ndagira ngo tubwire bwa mbere ubundi ugenda wajyanywe n'aka kazi ukora ko gukina football cyangwa n'ibindi bintu? Ubundi bwa mbere ngenda nuri indege bwa mbere nagiye kubera football 2014. 2014. Wari ufite imyaka ingahe? Nafite imyaka 16. 16. Biba binandenze.
16 wari ugiye uhagarariye igihugu cyangwa ni kwa kundi tujya twumva abakinnyi babagura mu buryo bugiye butandukanye? nari ngiye gukina. Okay, ni mu cyo gihugu icyo gihe? Iki gihe twabanje Bugande, niho hambere nakoreye voyage ya mbere, niho nagiye bwa mbere ngiye gukina muri under 17. Okay, hari abantu benshi cyane bakunda gukurikira football bakibaza se iyo umwana atangiye gukina foot ni ibintu navuga byo kureka, bamwe banareka ishuri ku bwabyo. Wowe urugendo rwawe rwo gukora football ni gute rwatangiye? Byatumye ukomeza gahunda zawe z'ishuri cyangwa waravuze uti ngiye kuba umukinnyi w'amaguru ibindi byose ndanabiretse? Narakinaga naniga kuba kenshi najyaga gukina nigira ubuntu kubera gukina, so nakomeje nabikunda biza kumpira gutyo nyine ngenda nera imbere buhoro. Right. Ari abantu benshi cyane bareba Legacy TV kuko ni gahunda yo kugira ngo umuntu asige umurage. Wowe kuri iyi myaka ugezeho, nyuma yo kuba wanajya muri iyo ndege, nyuma yo kuba wanakina football, nihe wavuga uti bingejeje aha n'undi uri kundeba aka kanya ndumva nawe yabikora? Football ni ikintu cyiza, ntago ari ibintu buri muntu wese nyine yapfa kuvuga ngo abisuzugwe, ariko umupira ni ikintu cyiza kuko aho ngeze ubu ngubu hari ibintu byinshi mfite byose nabikuye mu mupira. Ariko nyine icy'ingenzi cya mbere nyine nshimira umupira nuko mfite abantu, nyine mfite inshuti. Icyo kintu cya mbere numva nishimiye tu, ibindi biza ku ruhande nyine babira, ariko bifite abantu nibyo bya mbere. Ubwo abantu hatazamo n'abafana nyine inshuti zanjye nyine hano hanze hari abafana bagiye batandukanye, harimo abasore, abakobwa, ababyeyi. Ubu ngubu ni iyihe reaction waba uvuga uti nigeze kwakira ndavuga ni irambabaje iturutse ku bafana? Mukumva umuntu akubwiye ikintu, ni iki wumva nka Abeddy wakiriye kuri social media muri abo bantu baba bagukunda cyangwa baba bagufana ukumva kirakubabaje? Icyo biko icyo ari cyo cyose. Ni nka n'igihe twagiye gukina mu ikipe y'igihugu Amavubi, twagiye gukina nyine ukabona nyine twatsinzwe kandi witanze, kumva nk'umuntu akubwiye nabi kandi uzi imbaraga wakoresheje, aho kugira ngo akwankuraje nyine ukabona akubwiye nabi, ariko nyine ibyo ngibyo ni ibintu umuntu aba yaramenyereye gusa, ariko nyine ku mutima birakubabaza uzi imbaraga wakoresheje. Urabivuze uti Amavubi, abantu nje nkurikije ibyo mbona ku makomenti abantu bakunda no kuyatuka cyane. Wowe nkawe wayakinniyemo uzi uko mukora, ni iki wabwira abantu aka kanya? Ikintu nababwira se nk'abo bantu babaca intege babavuga nabi, kuko nje mbona amakomenti menshi aba ari mabi, bayatuka ati ese ubundi muwamujya he, ese ubundi leta ibataha umwanya w'iki, ibintu byinshi cyane. Wowe nkawe ubu yarimo uri kumwe n'abo bagenzi bawe muri locale aho hose mugenda mujya, ni iki wabivugaho? Ikintu nabivugaho, ababivuga benshi ntago baba aba sportif, ntago baba bazi iby'umupira, nyine ntago babarenganya, gusa baba bazi ukuri. Nyine umuntu ukurikira iby'umupira akareba ukuntu bakinnye ashobora kwanaliza nyine akavuga ati byari bimeze gutya, mukosore ibi, mwongere ibi ku giti cyanjye, ariko nyine abo ngabo ntago mubyitaho mu by'ukuri mwese nk'abakinnyi. Ko ntago bazi ibyo bavuga tu, bapfa kuvuga gusa. Ni ukuvuga ngo umaze kugera mu rwego rw'abantu bavuga bati football irakwinjiriza yanakubeshaho. Hanyuma se nyuma yo kuvuga ngo yakubeshaho, hari abandi bantu bavuga ati umwana nimba ashaka kuba yakora football nabanze yige, ibindi bya foot azanabikora nyuma. Wowe wumva ari byo cyangwa wumva nimba umuntu wamubonyemo iyo mpano uko angana uko ariko kose nayikoresha? Oya, n'ubundi kuba wakina football ntabwo byakubuza kwiga, kuko n'ubundi n'abakinnyi benshi yaba mu tudemi yaba barakujyana ukiga ukagira n'amasaha yo gukina. Ubwo nuvuga ngo wabifatanya byombi kandi bigashoboka cyane. Maze kubona uri umwe mu bakinnyi bamaze kugenda mu bihugu bigiye bitandukanye, ibihugu waba wibuka udashobora no kuba wakwibagirwa experience wagiriyeyo nibi? Nagiye ahantu henshi, cyeka wenda nkaho ngiye gukina nk'umukinnyi wabigize umwuga nko muri Tunisia no muri Zambia. Ni ibintu byinshi nagiye murirayo nabyo, nyine no kwiga kuba umugabo. Kandi wahagiye ukiri muto? Nagiye nkiri muto nyine, ariko nyine nari adapse nyine bitabiza tu.
ababyeyi ni abantu baba batinya ko umwana umurekura gutyo. Hari n'ababyeyi badukurikiranya aka kanya bakavuga bati umwana ni gute narekura umwana wanjye ngo ajye muri icyo gihugu, sinzi nimba koko banamujyanye gukina. Wowe byigeze biba ku babyeyi bakavuga ati ariko se Abeddy wacu buriya bamujyanye kwiga cyangwa bamujyanye mu bindi bintu, bamujyanye muri futu cyangwa bamujyanye mu bindi bintu? Oya nyine ufite mama, ababyeyi banjye bareba visa, iki byose ibyangombwa byose bishoboka nari mbifite, adresse, nta kibazo nari mfite kandi nari n'umunyamujyi, nta kintu cyari kunca. Ucanye ku maso. Ahubwo mpita nibaza ibyo bihugu iyo mugeze babakira bate nk'abanyarwanda? Mwagiye as a team cyangwa wagiyeyo kuko birangira numva ngo baguze umukinnyi, byagenze gute? Wagiye as a team y'Amavubi cyangwa wagiye ku giti cyawe? Hamwe nagendaga ngiye gukina ikipe y'igihugu ariko aho ngaho nagiye banguze. Ubwo nkaho ngaho ubugiye uri wenyine uri umukinnyi uvuye mu Rwanda, ubona ari gute mu mahanga babakira abakinnyi baturutse mu Rwanda? Nyine nk'aba foreigner bakwakira neza, baguha apartment yawe, bakaguha amutuniza, baguhezaga imodoka n'ibindi bikoresho nkenerwa, nyine bakakwereka ikibuga. Nta fatori bibi, nta muntu, nta stress, nta beef n'ibiki byose. Ibyo bibaho tu, ntabwo byabura ariko nyine ntabwo ari ngombwa ko nabivuga nyine. Ni ibanga. Nazo tu. Okay, Abeddy, tugikomeza hari abantu benshi cyane bakurikiye iyi gahunda. Njyewe maze kubona kuri social media baherutse kugupostinga, baravuga bati ufite umushinga wo gufasha abana bafite ubumuga. Ndumva nabibonye ku witwa Kasuku nimba nibeshye. Biriya nibyo namakuru ya nyayo cyangwa ni ibintu abantu bivugira gutyo gusa? Ntago ari umushinga, ni igikorwa cy'urukundo nkuko nawe babikora cyangwa undi uri kubire bakabikora. Kuba wabona umuntu ababaye wenda hari ikintu ufite mu mufuka, niba makeya tukayatanga bikafasha undi muntu ubabaye, ni igikorwa cyiza nyine nakifuriza buri muntu wese kugikora tu. Nagikoze nanjye ko byankoze ku mutima, ukabikora gusa. Mwarihuje cyangwa wagikoze we ku giti cyawe? Nyine hari ukuntu nyine posting ibintu ukabibona, ubona nimero za mobile money wenda ufite ikintu ukaba wabikora, ni ibintu biri aho bisanzwe tu. Ni gahunda wumva ko mwazakomeza nk'abakinnyi se bagenzi bawe, wenda hari n'abandi bari kukureba mukorana uwo mwuga wa football, ni ibintu waba utekereza uvuga uti ni projet nzakomeza, cyangwa uravuze uti nguko binguyeho nafasha n'ikindi gihe gutyo gutyo, cyangwa ni projet wumva wazanakomeza we ku giti cyawe? Ngiye ukuntu mbyumva ku giti cyanjye, ku bushobozi bwanjye nyine buke, ndamutse mbonye ubushobozi bwisumbuyeho nabikora pe, kuko ngiye ngira umutima mwiza. Numva nyine nafasha umuntu tu ubabaye tu, kubera wabaremera gutu. Akantu kane amatsiko cyane mperutse kukabona kuri social media, ndumva bari buze no kuza kukabona abantu badukurikirana kuri Legacy. Hari ifoto wa postinze urangije uvuga amagambo numva atangaje, bavuga ngo if you knew where someone of us came from you won't pray for us to fail. Niki hano washaka kuvuga ko tuyashyize mu magambo y'ikinyarwanda ngo iyo abaruzi bamwe muri twebwe wari ntago wari kusenga ngo dutsindwe, ntago wari kudusengera muri make ngo dutsindwe. Biriya nicyo washaka kuvuga? Akenshi mu abantu benshi nyine baba footballers cyangwa abantu b'abakinnyi, abenshi bakunda nyine kugera ahantu kure ariko bafite ahantu bavuye nyine hakomeye tu. Byari igihe ubona umuntu ariko hari ibintu bikomeye yaciyemo. Nawe wifata muri abo bantu baba baraciye muri ibyo bintu bikomeye? Nabiciyemo bikomeye kugira ngo ubugeze ahangaha. Waducira mu mayange mo gato? Ni ibanga ryanjye. Gusa muri make ushatse kuvuga ko aho ugeze hariho hose ntago umuntu aba agomba kuba yakwifuriza ikibi kuko ntago abazavuwe muri make. Iryo jambo riri deep, ryinjiyemo fresh nanjye ngigiyeho. Tugikomeza, hari urubyiruko rugukurikiranya aka kanya, uko biri kose ntago navuga ngo urakuze cyane cyangwa se ngo uri muto cyane, niki wababwira wowe ubwawe uvuga uti iki nicyo ngenderaho, iyi niyo inspiration yanjye iyo mbyutse mu gitondo niki nibuka? Ikintu cya mbere ni ibintu byinshi, mbese nyine hirya y'ejo nibanga ko nabivuga, so ntucike intege, nimba ikintu ushaka gukora genda ugikore ubishyizeho ubushake nyine
n'abandi bose ubona bageze kure nabo bari ahantu bari hasi tu bagenda babigeraho kubera ubushake. Rimwe na rimwe hari igihe uhura n'imbogamizi wenda icyo ushaka kugeraho ntukigereho, we ntucika intege tu ugakomeza ugakora ko haba hari ibintu byiza biri nuko hari n'abantu baba baratangiye bameze fo agakora ubukwe agashaka kubaka inzu agakora famiye nyine atanabitekerezaga. Definitely twenda gusatira umusozo ndibaza cyane hari ijambo merutse kubona ntago nzi neza amagambo yavuze nyakubahwa ariko arabwiye ati muba abagabo kuba umugabo harimo gushaka harimo ibikorwa by'abagabo nyine niko navuga. Wowe nka Abeddy uravuga uti igihe niki cyangwa uracyafite igihe kinini cyo kubitegura kuba watera ivi cyangwa sinzi nimba unamufite uwo mukunzi sundi ufite umukunzi Abeddy arahari yitwa nde? Ntabwo namuvuga kuri ariko arahari nuko ngo asaba arahari. Ubona intumbero yawe nk'umukinnyi imeze iti uravuga uti se nzabikora cyangwa haracyarimo igihe? Njye mwaka utatu ya Legacy TV twambaye amakote hagati aho fresh. Usunanira amatsiko cyane abakinnyi muri abantu bakundwa n'abakobwa si ibanga nibyo ntago ari byo? Njye ntabyo ntago ari byo kandi bakunda no kuvuga ko abakinnyi mukunda kuba mufite abakobwa benshi ukaba ufite uyu uhinduranya mese nk'uhinduranya godi nibyo ntago ari byo? Ni wowe ngize amahirwe yo kuba mbonye aka kanya mbwiza ukuri kabisa ibyo bintu ntabyo nzi ko nyine ku giti cyanjye ngiye mfite umusheri umwe tu. Abandi se bagenzi babo ubona bimeze bite? nabo baba bafite ubona baba posting se baba bafite abantu bakundana nawe njye abantu ntago ari umuntu njye nabyo ni committee oya hatari yakufa ariko aho ngaho mise nibaza wowe ku giti cyawe nka Abeddy wumva ko niki kiri perfect cyangwa se kiboneye ku mukunzi wawe wakwifuza ugiye gufata umukunzi wawe uramufite ariko uvuga uti ni iki nicyo ndeba nkavuga ni this is a perfect relationship wowe nk'umuntu umaze guhura na experience nyinshi cyane umaze guhura nazo? Undi ku giti cyanjye nyine njyewe wowe dukundana nyine namubonye ndamukunda. Ni ukuvuga ngo wowe ukunze niki ureba? Sinzi ndashaka kumva perfection yawe ya relationship. Hano hari umuntu uvuga ati wenda umukunzi wanjye agomba kuba ari umuntu usenga cyane wenda urugero wowe perfection yawe ya relationship ni icyo ureba ukavuga uti nkanjye Abeddy iki ntakibonye bye? Oya yaho ngaho byaba bigoranye gusa kuri giti njye nabonye tuvuge simbonye baby namukunze so nyine nagukunze umutima wanjye wagukunze ibyo bindi ufite ku ruhande ushobora kubiganira ukagenda bihindura nkagutwara wenda nkuko mbyifuza tukuzuzanya kuko nawe bafite ibyo akunda. Aho ngaho ushobora gukunda umuntu ugasanga ushobora kubona yuzuje biri ariko ntabwo umukunze. Cyambere nuko wamukunze bira byose arabihindura tu. Definitely no muziko ndi kwiga amasomo menshi. Ikindi kibazo mfite aka kanya ndibaza wowe kubgawe ku giti cyawe iki mu buzima uvuga uti nukuri rwose nka ABM sinshaka kuzakibagirwa nicyo kintu cyambere cyanshimishije ni igiki? Uvuga uti iki sinshaka kukibagirwa iyi niyo show ya mbere nagize mu buzima ntashobora no kwibagirwa cyangwa ikintu cyanejeje ku mutima? Okay vuga. Umunsi wa mbere mbona ikipe yo hanze inyandikira leta ikanyohereza invitation n'ibiti byose bakambwira ngo baranshaka ngiye kubakinira nk'umukinnyi wabigize umwuga. Icyo gihe nabyishimiye bitewe n'imvune nagize muri football nahise numva nyine nishimye. Yari ahagana aho ngaho muri Tunisia. Ni equipe nationale yaho cyangwa equipe nationale yaho ni ikipe ni club yaho tu. Club yitwa Sfax. Okay. Ubwo no kuvuga ngo ubwo buri umukinnyi wabo w'igihe kirunaka bashaka cyangwa baragutumira ukanyuma ukazagaruka? Ofet barakugura nyine bakaguha amasezerano ukaba umukinnyi wabo wenda babuze imyaka 2, 3, 4 ukaba mukoranye muri icyo gihe. Okay. Namahirwe akomeye cyane. Ni igiki uvuga uti nka ABM iki nicyo rwose mvuga cyambabaje cyangwa se mvuga nti wenda nanakigiyemo n'isomo? Kari byinshi bana. Nibura 2 cyangwa 1.
ni byinshi tu ni byinshi byatanye. Abantu bakunze kuvuga ko abakinnyi muri abantu uretse kuvuga ngo mwakoze siporo cyangwa se mwakoze gym cyangwa se mwitayeho mu buryo bw'imirire, mukunze kugira nanone za mbaraga z'indani. Wowe niki gituma ubyuka ukajya muri hariya mukinira cyangwa se ukajya muri entraînement ntucike intege, waba wavunitse waba se ufite uburwayi runaka, niki gituma uhora ufite izo mbaraga? Nyine iyo uzi ikintu nyine umupira ugwatu cyangwa ikintu akazi kawe kaguha, ugomba kutajenjeka tu, ko n'ubundi hari igihe ushobora kubyuka uri kuri chat, ushobora gufata isaha imwe ugakora imyitozo nta kintu wawe, ukagenda uko ugakomeza gahunda zawe. Mbese ni nk'ibintu byangiyemo tu. Kuvuga ngo ni nk'intumbero muri make kuba ufite intego. Akabazo ka nyuma then tukahita dusoza, ndibaza cyane binantera amatsiko nkavuga nti ese wowe nk'umuntu ukora football wumva ari byo uzakora ubuzima bwawe bwose, cyangwa hari ikindi kintu runaka hanze ya football ukunda uvuga uti iki ngiki nzahita nkireberamo nicyo nkunda? Urebye ngo naba nkubeshye ko nyine ubuzima butwerekeza ahantu henshi gusa, ariko football ndayikunda nayikomeza. Ujya wumva se hari nk'abana wafasha kuyimenya cyangwa se urana bafite deja utorezaho, kuko uko biri kose abahungu benshi yaba ari abana bato bakunda football, hari nk'ako gakeregeshwa mujya mutegura nk'abakinnyi basi munabatoze munabafasha? Kuko naba nkubeshye ngubu nabo, ariko nyine ko bizagenda biza nyine umuntu agenda bitegura akabashyira muri gahunda. Abeddy, niki wabwira abantu bakurikiye aka kanya Legacy TV, ubutumwa se cyangwa icyifuzo icyo ari cyo cyose? Icyo nababwira nyine bakomeze banshyigikire. N'ibyo ngibyo tu nyine abona ati twagiye gukina bagaruke ku mupira nyine ibintu ngibyo. Definitely arakoze cyane Abeddy Biramahire. Ushobora kumusanga kuri Instagram, kuri platforms ze zigiye zitandukanye, yaba ari kuri Instagram, Facebook, Snapchat, ahariho hose. Abantu mukunda football nizere ko mwanezerewe n'iki kiganiro, mwagiye mwumva impanuro ze nyinshi cyane. Aracyari muto, mumushyigikire kandi munashyigikire football yaba ari no hanze yaho. Murabizi ko legacy is all about legacy and core values of our country. Rwanda, mwaye muri kumwe nanjye Albina Sydney, queen of the mic, the good girl in the city, queen muri business. Bye, see you.